ibiheko n'ubutunzi bw'abandi mukomeza kwica nabi bakusipendizemo amafaranga mukabifata mukabitwika donke kuri bo n'uruhombo hari uwari watinyuka ngo aze kukubwira ati maneza kuki utugendaho kuki uduhombye urakoze bo mfite ibiheko n'ubutunzi nyine bwabo ariko ubwo butunzi bwabo impamvu tubufata tukabutwika babukoresha nabi hari aho wagiye ukura ibiheko live gutya kuri kamera bigatera challenge uretse naha mu kiganiro no mu makanisa urabikora abantu bakabibona akenshi ibiheko tukabona ubikura mu makoti mu birato abantu bakibatse uriya mugabo kuki akenshi akura ibiheko gusa mu makoti agatema n'inzembe no mu birato kuki n'ubundi nyine icyo kibazo ibiheko byinshi ari aho ngaho bikura jewe nafashe umwe muhira hirya y'igitanda muwanje uko yakavutse w'umunyamurenge kazi w'umuturanyi wa hagufi ariko ni nka abarozi baba biganjemo abagore cyangwa abagabo mbo mbere simbizi cyane kuko ndavugaho twebwe twabimenye aho twabisangiye baravanze ndetse ubu ngubu harimo n'abasore bagabo bato harimo n'abagore bato n'abakobwa abakobwa batarashaka abakobwa batarashaka abahungu b'abasiri batere mutarashaka murago ibo se barorohewe ndabivuga gutya n'imbabazo bahakeba ni amahoro bahakeba ikindi tubona umugisha wawe umugisha wawe wo kujya hanze n'ubishegabije kenshi nta kibazo umugisha wawe wo kujya hanze no guhezagirwa mu mugani w'abarundi n'umugisha wo mu buryo bufatika bw'amafaranga n'ibindi byose biri mu buryo bwo kuzoza ushima imana utanze icyacumi ukirambitse bumvikanye cyane utanze icyacumi ukirambitse niko imana imbwiriye aha niyo mpamvu narivuze ku kajambo ikimenyetso nuko ufite amafaranga aho muri urwo rukweto rwawe mu rukweto ufitemo ifaranga hari meza agaragaza ni ukweli wa mungu ukweli wa mungu ufite ifaranga muri icyo kirato cy'ukuguru kw'iburyo niwemera turazikuraho cyangwa tuzivume mugani wawe harimo ifaranga harimo ifaranga ibihumbi icumi za hano nimba muza muzita ngo umutwaro uri muri uru rukweto rwawe gatoya muze gatoya maneza shyira kamera kuri evangelisi hari amafaranga ari mu kirato cy'uyu musaza uyu mubyeyi ibihumbi icumi by'amashiringi ya magana teke yabo bombi baje muri furemu vuba shyira kuri kamera neza gahoro gahoro ibihumbi icumi oke shyira muze muri fureme bombi hano arazinguye kandi arazinguye ibisizo ukweli wa mungu muze twari twabuze ifaranga twishyura motari ufite itike ingana kujya oke shyira muze kuri kamera sasa rero hari ibintu abantu bakora cyangwa bavuga nabibajije evangeliste karengera ngo ari kubyumva mubatse abantu basigaye bavuga ngo ukora amaji ibi bintu umbwiye ko utari umuzi ibibazo byawe n'imigisha yawe dore aho byari bizingiye mu mafaranga ni ukuri ibi bintu bibonye gute muze ntabwo namenye uko nabivuga ntabwo namenye uko nabivuga kuko birandenze kuko abikoze ku manywa abikoze twese tureba kuri kamera ntakoze mu mufuka we kugira ngo ayazane ayashyiremo twese twabirebaga urabibona aho yari ari kamera
kandi no kuvuga ngo iyo wahinduraga nk'ikweto yahitaje bija mu yandi umugisha wawe kuko aho wari uteganyijwe gukandagira aho guhabwa umugisha wawe ngo usengire uwicaremo babitransfera bwa mwo kugira ngo bigende bibirizamo uwo mugisha wawe n'amahirwe yawe naho byose byari bizindiye ngaha niki wavuga kugira ngo dusubire hari dusoze ikiganiro cyane nabaze icyo navuga ntacyo mfite navuga ari wewe umunyamakuru ubonye ibi kandi bikorewe ku manywa mugire ibihe byiza mwese mudukurikiye muri ahatandukanye ku isi abantu mwumva ururimi mbahaye ikaze muri iki kiganiro nje nitwa Bonfils Gapangwa Muhumure ndacare muri East African Tour ndi mu gihugu cha Uganda mu mujyi wa Kampala muri kiganiro ndi kumwe n'umunyamakuru w'Incungu TV ni kinyamakuru gikorera hano Kampala ndabasaba kugisura mugakora subscribe mukareba ibiganiro byiwe mukaza mureba nibindi ashiraho muri kiganiro rero ndi kumwe n'umukozi w'Imana uyu mugabo abantu barenga igihumbi none atarimo gukabya nimba ntihenze bamaze kunsaba nimero ye nyuma yuko dukoranye ibiganiro bibiri nagiye mpamagarwa n'abantu baratandukanye ku isati mbabari umpi namba evangeliste maneza mpaye namba evangeliste baneza hariho bamwe none ntarasubiza message zabo ariko abo nazihaye hatarimo gukabya ni benshi n'umugabo w'umuhanuzi n'umukozi w'Imana n'umuvugabutumwa muri ikiganiro rero turaza kuba tugaruka ku bitangaza Imana yagiye imukoresha byinshi ariko kandi niba mufite n'ibibazo turaza no gusenga niba na ngombwa turashira nimero ya mpesa hari abatanga ituro nimba ari yanje nimba ari yiwe sinzi tuguhaye ikaze bwa evangeliste yeah murakoze cyane iminsi yaribaye myinshi kabisa tutabonana nakuburiye muri Kenya none nkuboneye Uganda tore imahanga yeah kandi tuguhaye pole namenye amakuru vuba ko warwaye kubera ko nimero yawe yari yarahindutse sinamenye amakuru cyane naje nkomeza kugenda ariko turashima Imana kumeze neza ngira ngo ubunyine ya ubumeze neza maze koroherwa gutarakira neza ariko bigereranyije nuko nari meze hambere ubunyine ndagira ngo kura ngira ngo wigeze kubona amafoto eh ara amafoto nigeze kubona ubumeze neza kabisa ubundi duhereye aho kuko Imana yemera ko abakozi bayo bahura n'ibibazo ya duhura n'ibibazo kubera ko ndaguheza urugero rutoya nuko tuba turi mu isi kandi si nyine turimo ibari isi y'ibibazo kuko dutegerezwa guhura n'ibibazo muri isi habe na Yesu yabihuriye yahuye n'ibibazo muri isi sinzi ko twebwe abana b'abantu ni ngombwa ko bitugeraho ariko iyo bisanze ukomeye mu gakiza utegerezwa kubyihanganira kuko bidahoraho ndagira ngo twinjire mu kiganiro mu busanzwe hariye twagiye tuganira Imana yaguha iyerekuka ari hushutsa mugane wa mukobwa no muri ikiganiro naje ngo uburenganzira nk'ukiyoboye rwose uri umukozi w'Imana kandi Imana impano yaguhaye ube free kuyikoresha imbere y'abantu b'Imana abakozi b'Imana n'abataremenye Imana bagukurikiye ariko reka tugaruke ku mpano yawe yagiye itangaza abantu benshi nyuma yuko dukoranye ikiganiro haraho wagiye ukora ibiheko live gutya kuri kamera bigatera challenge uretse naha mu kiganiro no mu makanisa urabikora abantu bakabibona akenshi biheko tukabona ubikura mu makoti mu birato abantu bakibaza se uriya mugabo kuki akenshi akuri biheko gusa mu makoti agatema n'inzembe no mu birato kuki n'ubundi nyine ico kibazo ibiheko byinshi araho ngaho bikura urakoze cyane bivana naho baba babitegeye umuntu yego harabo babitega mu donc soit babishira mu ikoti cyangwa bakabishira muri izo nkweto kugira ngo bazaguma babijana mu buryo bwumvikana ni nk'ibyo babatega kugira ngo biza bikomeza kubabuza amahirwe uretse ko zanatsinzwe
bitazabuza umuntu no kugera kucimana yamuteganyirije ko azageraho ariko nyine bikagenda bisa nibirogoya gahunda z'umuntu tizamezeje ku murongo nkuko ashaka kuko nyine satana arari ngo nabakozi ba satana iki ni kiganiro kiri très sensible ndabizi ko hari abantu benshi badukurikiye bifuzaga kukumva bifuzaga gusobanukirwa bibaza kuri ibi bintu buriya biriya biheko ukura imana ikweretse aho bateze igiheko haba ku muntu haba mu nzu haba ahantu runaka ubona n'uwagiteze ya cyane ndamubona tutamenye uwakimuteze nico agambiriye kuri uwo muntu yagiteze nzamumenya ariko si ngombwa kugira nyine ngubwire umuntu ngo ninaka waguteze kuko ubwiye kubateranya ufite amabanga arutaye aba dokiteri wenda ugira impano uza werekwa ugakura niyo y'ibiheko hari abantu bamwe bigeze bavuga ati mba neza biriya bintu akora ni magic ni maji ntabwo ari umwuka wera abo bantu bababwira iki bazogende nabo bayijemo magise ntibigaragara erega iby'umwuka na maji biratandukanye ibintu bihabanye n'inkisi n'ijuru by'umwuka n'ibyo basenga ibitari iby'abanyamwuka n'ibitari iby'abanyamwuka nyine kuko ibo ntibiba bigaragaza cyane cyane kuko n'ubundi ibo babikora mu gihe cy'ijoro ibo ntabwo babikorera ahagaragara umaze gufata ibiheko byinshi hari ibyo twumva ngo baguteze inkuba baguteze urupeta baguteze inzembe baguteze ubwoya cyane cyane materials zigaragara mu biheko n'izi bo cyangwa ibiheko ni iki mu yandi magambo bo igiheko ngira ngo kanambura ya marinette sigaye nambara amaso yara igiheko ni uburozi sinzi ko nigeze kubikubwira mu kindi kiganiro cy'ubushize nimba narabikubwiye cyangwa nimba ntibuka neza igiheko ni uburozi batega umuntu kugira ngo ntagere ku kintu runaka bacatuye swate bakavuga ngo uza bakurogera nk'abana bazahorera n'indwara bakakuroga ngo ntukagire umugisha ariko ntibiza bibuza nanone nicyo navuze mbere ntikiza kibuza ko uwo mugisha wawugeraho ntikiza kibuza ko abo bana bokira nkaba uwo imana yageneye urugabano niko yobu yavuze ngo umuntu atabasha kurenga naho yabigenza gute wa wundi wagejeje ku munsi ubundi bazabaniteranye ndagira ngo bazabiteranye kuko nta buzima bw'umuntu bafite bazabarogoya gusa gahunda z'abantu hari abo tubona wenda umwana yari yaragwaye yaragize ikibazo abandi barabuze uburyo ariko bakura igihe kukabona ikibazo kirakemutse ndibuka umusore umwe bwa mbere dukorana ikiganiro wigeze gukura igiheko kandi mwari muziranye umusanze aho twari turi kuva ubwo ngubwo yahise agura imodoka afungura amaduka ariya Nairobi donke bihita byerekana ko wenda hari inzira ze nyine zari zifunze ubwo wavuga ko ibyo biheko bidafite imbaraga nubwo nyine satani yatsinzwe ubundi satani si ikintu cyo gukinisha cyo gufata karejeri ukuntu ko satani igira imbaraga zikomeye cyane ubwize neza kubinibutsa urya muvandimwe wa musore ngira ngo ni umugabo twahuye ntamuzi nawe ntiyaranzi imana imbwira ko bamuteze nimero nimba ntibagiwe nimba ari ijana uracyazibuka sinibuka mu mutwe nimba ari ijana na 133 jipanse ko ari izo nimba ntibeshe bozokurikirana kuri cya kiganiro cya mbere bakareba za nimero imana imbwira ko bamuteze za nimero kugira ngo umugisha wiwe bawufate ngira ngo urabyibuka yaje no kuvuga ko hari umusista wiwe umuvandimwe we wavuze ko hari abaza basenga kuko bamufashaga mu buryo bw'amafaranga kugira ngo agire icyo yakwifasha mu buzima hanyuma baza kumubwira ko agomba gushaka abasenga ntiyanabyumva ntiyanabyitaho ntiyemeraga n'abiriya wakoze ntiyabiha agaciro uribuka ko wanamubajije tese iri koti ni wowe wariguriye wenyine yarabivuze wa munsi ngo ni wowe wariguze arigurira isiri
aza no kuvuga ngo yarafite ikibazo kimwe kibazo ngo yarafite nuko ngo yari matinya ko ibintu uvugiye kuri kamera ngo wenda bitaza kuba ukuri ngo bikaza kuba ikinyoma ngo hanyuma isi yose ayidukurikirana abakurikirana hano kuri BMC ariko numushobora bihinduye nikindi kinyamakuru Kira chitwa BMC. BMC. Ikindi navuze ni cyo uyu mugabo turi kumwe cyitwa Incungu TV. Cyaha muri Uganda. Muri Uganda. Nico kibazo yarafite rero. Ariko kubera kuko Imana igira imbaraga abe no muri rimwe yaravuze ngo ivuze biraba yategeka bigakomera. Nta kimana yovuga ngo kireke kuba. Nta kimana yovuga ngo gihere. Kimana ivuze kibarukuri. Bizari kuba rero ngombwa ko tumufasha. Ndashimira Imana rero ko yageze kuri ibyo bintu. Nico narimvuze urumva ko ibi biheko hari benshi kuri none bishobora kuba biburijemo ibyabo. Ariko kindi nabonye ko abantu mufite Imana yo kuri biheko usanga ahantu henshi mugeze. Mudashobora kwabura ibiheko. Haba mu rugo haba hari ahantu ushobora kugera ugasenguka buri gihe ko kweri. Hari igihe kitohaba. Ariko hari n'igihe byuhaba kuko ariko ugeranyije umubare mwinshi w'ahantu ugenda ubwira barundi muvandimwe nawe umukozi w'Imana twagiye tujana ahantu yansuye iwanje umunsi umwe turatemberana tugirana nk'umungu nkazingahe hose mbona hakuye ibiheko ndibaza ahantu hose haba tahatezwe ibiheko yego uko nyine bari bahateze urumva aho babisanze baba barabihateze Kugira Satani kugira ngo dukomeze aduhiga uko bukeye nuko bwije. Hari ijambo rivuga ngo Satani aza ducukurira imyobo Imana nayo ikaducira akanzu. Nubwo ngo Satani adutega ku manywa na nijoro tuyifuza ko turamukaho tuyifuza ko twirirwaho aduhiga uko bukeye nuko bwije. Yego ariko rero dufite umurengezi wacu Imana ituba hafi buri gihe uko bukeye nuko bwije. Ibiheko ni ubutunzi bw'abandi mukomeza kwica nabi bakusipendizemo amafaranga mukabifata mukabitwika donke kuri bo n'uruhombo hari uwari watinyuka ngo aze kukubwira ati maneza kuki utugendaho kuki uduhombye urakoze bo mfite ibiheko ni ubutunzi nyine bwabo ariko ubwo butunzi bwabo impamvu tubufata tukabutwika babukoresha nabi tawufata ubutunzi bwiwe ngo abushore mu kugirira abandi nabi ngo namara ngo agera amahoro niyo mpamvu rero batona atinyuka ngo baze kutubaza ngo se byagenze gute azabimenye ngo dukuye gihe koce akarakara akivungira iyo ngiyo yari akazabura aho yerekera akagumiyo agasubira akaje kuzana ibindi byaba ngombwa nabyo Imana yabishaka bigafatwa bigatwiko mpamvu rero badaseruka nuko baba babikoresha nabi iyi tekinoloji yabo bundi ntuzi ko bazabagira inama nko mu bindi bihugu bazava nkano akaguruka byitura nka Nairobi kuko bazabaguruka ibo ntibazayishura Simba Coach na Trinity yoba ahubwo bazabayishura mu buryo bufata iyo bagiye kuzinduka ariko muri ubwo buryo bw'inama zabo bwa tekinoloji yabo y'ubugizi bwa nabi ntibashobora kwishura Simba Coach cyangwa Trinity aho ngaho sasa niho bifiri byabo nyine bona ku bitayi wumva nawe rero iyo babikoresha gutyo bwa rubwenge bukaze iyo bahubwo babikoraga bakaze ibo nta vizaga baza basabye bagiye nijoro baba tibaca busi uyo haja gutyo azashe ariko mwabarozi mwaho mwicaye namwe mwarago mwarigoye nako None uzimbye hiziba kubita mwijoro kandi ngo babambaye ubusa shows drone uko bakavutse ngeze kubivuga nabagore ngeze kubivuga mu gitaramo sinzi ko no banarigeze kubikubwira jewe nafashe umwe muhira hirya y'igitanda mu wanje uko yakavutse w'umunyamurenge kazi w'umuturanyi wa hagufi ariko ni nka abarozi babiganjemo abagore cyangwa abagabo mbo mbere simbizi cyane kuko ndavugaho twebwe twabimenye aho twabisangiye baravanze ndetse ubu ngubu harimo n'abasore bagabo bato harimo n'abagore bato n'abakobwa abakobwa batarashaka abakobwa batarashaka abahungu b'abasiribateri mutarashaka murago ibose barorohewe
none ntabwo none nshatse nk'umukobwa wo murozi mugakora ubukwe kurumva kero utawizana ikibazo ya nubujya nyine n'ukutamenya uwo mushaka nyine utabize ariko wabimenye nti uwo mushaka ubuhanye n'icyo kimwe n'ubundi bwose yaba afite impano mbi cyane hanyuma bwana evangelist dusigaye twumva iki ni ikiganiro ariko kandi gisa n'ivuga butumwa cy'ubukamana tukumva ngo hari abapasiteri b'abarozi hari abantu bakora imirimo y'imana mu rusengero kandi baroga wewe imana ikweretse igiye kubona n'uwagiteze kandi n'abarozi murababona mu makanisa hari abarozi abakozi b'imana koko bamwe abapasiteri cyangwa abandi bakora indi mirimo mu ikanisa icyo kibazo kiragoye cyane ariko ntibakatugende batazavare ndi umunyamakuru mumbabarire mbambarize abantu ntacyo bintwaye nje ntawuze indoga ni ukuvuga ngo sinshaka kwinjira cyane muri icyo cy'abapasitori kuko je ndi umuvugabutumwa ndi umusenzi kandi abayobozi b'abapasitori n'ababyeyi bacu n'abashumba batuyoboye mu buryo nyine bw'amatorero mu buryo bw'umwuka ndagira ngo ndeke kwinjira mu buryo bwa pasiteri cyane bashobora kuhaba cyangwa kuko batohaba ariko umuvuga butumwa atinya abapasiteri se tubwiriza abantu bose ntabatinya ariko bagira ngo icyubahiro ngo kabiri dukwiriye kubaha icyubahiro kabiri barasizwe n'imana yego tubareke ariko bajya muza mubwira ngo baraketse nabo nyine sinzi ndanumva mubwira ngo hari umupasiteri ugira ibihuru ngo araketse urumva ko wawubwiza ndagira ngo umubwira bose ubwira wumva ntavunika ubwira wumva ntavunika nubwo tuba duhaye dusenga hariya bahari baba babyumva bahari rero nimba bahari bagomba kubireka bategerezwa kubireka kuko ni abantu dukwiriye kwigiraho n'icyitegererezo cyiza dukwiriye kugenderaho ya tukarererwa mu birenge byabo reka tuje wenda mu bitangaza imana agiye gukoresha akenshi abantu bakunze ubuhamya bw'ukuntu waganiriye n'inyoni nyuma kandi waje kumbwira ukuntu wafashe umurozi n'amaboko uriya mugore uhariya umoje ese yagenewe umoje uzankomereza reka uriya mugore w'impunzi muri Kenya ariko tugaruke bwana evangeliste kubera ko nasanze abantu benshi bakizwa kubera ubuhamya yumva ubuhamya bw'umuntu akavuga ati mu ijuru hari imana nanje ngomba kwisunga imana igakira ngakira cyangwa se ngasubizwa dusangize bimwe mu bitangaza imana yakoresheje ka bibiri bitatu twafata nk'ubuhamya abantu bashobora kumva bakumva kubaho kw'imana bakumva ko nabo botabarwa ya murakoze cyane ni byinshi ni byinshi bihari uretse ko tutobivuga byose ubu nyine ngo tubirangize nk'icyo wari uvuze nagira kivuze ubushize sinzi nimba no gusubiramo hariho abarwayi benshi imana yagiye ikiza aho twagiye dutarama habe n'uyu munsi ejo bundi hashize yaramukijije hano muri Uganda ahangaha turi aha tubashije guhurira twaraburanye umuhira hari umwana wari umaze igihe kinini arwaye ndetse bambwiye ko bigeze no kumujyana iwacu ku bitaro hariya muri Kenya baramuvura bibatwara amafaranga menshi cyane ejo bundi tumusengeye aba muzima usanga bari baramugize gute uburozi bwose niho bwari buri bara barateze uwo umwana w'uruhinja umwana w'imyaka itatu ni ikintu kibabaje cyane burya aho kurwaza umwana wo rwara ubwo nk'umwana mutoya utaramenya kuvuga n'uko ababara n'aha ngo atake avuge uko ababara ukaza umuvugira uri umubyeyi ukamujyana mu bitaro bikanga hanyuma ugatanga amafaranga menshi y'umwana ntakire ni ikibazo gikomeye cyane hari n'abandi bakimeze gutyo bafite abana nabo bababaye gutyo yego hariho benshi cyane mu buryo rero
rw'ibitangaza by'Imana Imana irahari kandi ikomeje gukora ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye cyane ndatangazwa n'umuntu wabona igitangaza kimwe cyangwa bibiri ntiyizera imbaraga z'Imana kazaguma kaboroga gataka kumanywa na nijoro aho kwizera imbaraga z'Imana n'ibimenyetso n'ibitangaza bikomeye yabonye uretse n'ibyo bindi tuvuga ngo twagiye dushobozwa no gukora n'Imana iyo umuntu aryamye ngeze kubona umuntu umwe aryama mu gitondo tuja kumubyutsa kuwa kuwaryamiriye hanyuma dusanga yarangije cya gihe yagiye kuryama ni igitangaza gikomeye ubonye uraryamye ukabona urabyutse kuko iyo turyamye ntituba tumenye iyo turi ntabwo tuba tuzi iyo turi tuba turi mu bitotsi tuba dusa n'abapfuye twabyuka tugasa n'abazutse ubwo rero icyo ni igitangaza gikomeye cyane abantu bakwiriye gushingiraho habe n'uyu mwuka duhumeka twe tutagira stock hariya ngo umuntu nazoza yumva umwuka ugiye gushira yamapfuka ku kanwa areke kuvuga areke guhumeka yirukanka nka kurya imodoka zishira essence abantu bakirukira kuri station ukuvuga ngo dutegerezwa kwizera Imana kuko imirimo y'Imana iratangaje yego warimo kuvuga uwo mwana rero yaje gukira waramusengeye atakira ubu ni muzima ubu ni muzima kabisa navuye iwabo ejo ariko nk'abantu baroga umwana muto utaragira ikintu wenda kigaragara mushakaho baba bakeneye iki ni ukubabaza ababyeyi cyangwa baba barabutoye sorry baba babonaga kure cyane bakareba umwana bakabona azovamo umuntu ukomeye kuko iyo dusenze Imana ikatugabiza ayo mapepo Imana ikatubwira bati kigiye kucara ico gutega nk'uyu mwana kugira ngo ntakagere ku buzima bwiwe bw'ici Imana yagambiriye bakagenda bagifobza bacica babona umwana ari umuntu w'umuhanga w'umunyabwenge bakagenda babirwanya bagakenera kubabaza ababyeyi no kugira ngo bamareho kazoza k'uwo mwana wari urimo kuvuga ibitangaza rero ico nico uwo mwana tubwira ibindi nka bibiri ndahera kuri iki ngiki cya bugufi warumbajije mbere dutangiye kuganira ngo nari narwaye ubushize nicyo mvuga nicyo mperaho Imana irakomeye cyane Imana irakomeye ararwaye ariko ubu nyine mu kanya narimo nipima ndi kumwe n'uyu mugabo uyu cameraman kugira ngo ndebe ko isukari yazamutse cyangwa iri normal imeze neza uzo wipima wenyine je nyine mfite mashini hariya kamashini kari hariya nimba mugakeneye ndaza kukabereka namwe nimukenera muri ipima kuko ni agashinge kamwe karangiza mukakajugunya nararwaye muvandimwe ndababara cyane pe ndababara no ndwara mbere ngira ngo ntazi icyo narwaye ariko nza kubimenya nyuma sinanabyitaho cyane kuko narwaye ndi mu ruzinduko ndatinda kabisa nagira ngo mbivuge muri ubu buryo abantu bazabikurikirana ntibakumve nabi ntibakaze kumva nabi kuko hari abo mvuga bagahita bimenya ariko nta mpamvu yo kubavuga amazina ariko hari umunsi umwe nzovuga bamwe uzabavuga iki bakibi hari umunsi uri ahangaha imbere nzovuga bamwe mu mazina kubyo twagiye tuganira kuko twarabiganiriye n'abandi barabimenya sinenda kubavuga ubu nyine ariko ikindi kiganiro tuzogikorana uzobavuga mu izina yego ndarwara cyane ngo mare kurwara ndi mu ruzinduko ngo bucengere muhira ndagukomeza ndarwara cyane nyuma rero inshuti abavandimwe bakenera kumfasha kubera ko nta bushobozi nari mfite ngo babashe kumfasha kugira ngo mvurwe none kubera ko nari mfite ikibazo cy'abandi barwayi batatu njye numva atari ngombwa ko mvurwa uretse ko abantu bagitekereje ukundi niko nenda no kuza kuvuga hanyuma baraninginga cyane ndabanza ndabyanga
zaba ngo baje mu rugo turaganira nabo ndabemerera ariko ngo basubireyo ndongera ndabahakanira babwira ko bidakunda ngo ifite icyo kibazo cy'abandi barwayi kuko ntumvaga ko twobifatanya byose ufite abarwayi bangahe bari mu bitaro nanje ninjira ibitaro ariko bona bagumye ku insista cyane baninginga kandi bantu bakwingingira ngo bagufashe ubuze ukuri utanabibasabye ngira ngo ni nk'umugisha cyane umugisha cyane ndanabibashimira nubundi nararibashimiye cyane barakoze imana y'umwijuru ibaheza umugisha nayabwo rero inza kubwirwa ko nari nararwaye ndazahara ndananuka nushaka kuzocisha ya foto aho kuri kamera nimba uyifite narayibonye cyangwa no yiguheze yindura ndayifite izindi hano ndananuka bimwe bihagije noneho baza kumbwira uretse ko nta kintu naza ntekereza ubwo kandi nta kintu nta kintu naza ngenderera notekereza ku bantu batekereje kumfasha baza kumbwira ngo sinjane n'umugore ku bitaro uretse no guherekezwa n'umugore naje sinari narembye mu buryo nopfa kuva mu rugo no ku bitariho nari mfite ako gatege ikindi bati ntujane n'abana bawe kuko mfite abana bakuru twatekereje ko twakeneye kugufasha tuzoguherekeza numva ari nta kibazo mu by'ukuri ibitaro byitwa ngo ni radia ngira ngo urabizi biba hariya mbere yo kwa chief sinzi kubibona yego turagenda tujayo ngo nshike bamfata ibipimo byose bibaho noneho bafata infection bafata bapima amaraso bapima ibindi bizame byose azasetsa abantu ubushize nkaza mbabwira ngo icyo batafashe ni ubwonko ariko ibindi bipimo bibaho byose bopima umuntu barabipimye ngo barangize bisohoka ari negative ikintu gusa basanze nari mfite nyine nicyo kibazo cy'isukari cya diyabete nyuma rero baza kuvuga ko ibyo bitaro ari ntabyo ngo tugende tuje Germany Nairobi Hospital tujayo tubona n'umudokteri w'umuspecialist ushinzwe diyabete baramvura nabo bafata ibizame byose noneho aza kumbaza uretse na hariya kwa chief ko babimbajije baza kumbaza batese uremera ko tureba tukubwira dusoma resulta zawe zavuye mu bizame byo twagiye dupima uri kumwe n'abavandimwe ndababwira ati rwose ni amahoro babwira ijambo nari ntekereje ryaririje ubwo tese kwa bari abavandimwe aho mwe ko mwabimenye mutari abavandimwe icyo mfisha abavandimwe ni iki ati gyani unajiamini aje mzee ati ni amahoro kabisa nta kintu na kimwe numva mutovugira hagaragara imbere y'abavandimwe imbere y'inshuti zanje nuko rero jamani naho bigenda gucyo naho baza kubimbaza turi kumwe n'abandi bagabo bari bamperekeje babisomeraho ndabifite hano no biberekaho gatoya ariko ibi ngibi byose biraha ibipapuro zerekeze hano zirita ngizi hano zabaye ari negatife ngibi hano byose nibyo kwa nibi muhaye mubona hano ibi nibyo bapimye kugeza aho inyuma bizame byose bibaho kano kari inyuma Germany bapima kabisa indwara zose zose zibaho aha rero naho nagaza mpima ntarabona kariya kamashine kubera ko ntagomba gutonda ku bitaro buri munsi kagenda nagera ku bitaro bagapima bagafata amaraso hano mu rutoki hanyuma bagashyira kuri kariya kamashine ndaza kukabereka bikatwereka nimba isukari yazamutse cyangwa nimba yagabanutse ya urabona nk'aha yari 24 n'ibice bitandatu aha ni 10 bice 211 n'igice kimwe 10 n'ibice bitatu 13 n'ibice 0 nari bazamutseho kandi buke aha 12 n'ibice 4 aha ngaha rero yari yamanutse cyane bigera kuri 3 n'ibice 4 hanyuma rero nari ngiye gutera haleluya oya hano iyereka ufite uriho shutse mu by'ukuri uko ikeneye igitaramo ndabyibuka ko duhora dukorana ibitaramo hano ku kiganiro cyawe ya kuri izi kamera zawe kuri TV uko Imana ibiduheza turabikora gutyo kabisa hanyuma rero
inza kuva aho ngaho Germany mu bitaro mvuye mu bitaro ngurirwa imiti nababashuti nababavandimwe birango birumvikana none banguriye imiti bagura imiti mikeya kubera ko bari abantu bahuje ari bari mu bihugu bitandukanye hari hakiriho nandi mafaranga ubuce ya miti ishize impamvu nteye cyane kuvuga iki kintu ya miti ishize ndabahamagara ati imiti gayashize none rero ga ubwo mugifite amafaranga mungurire iyindi sinari nkeneye amafaranga nari nkeneye imiti hanyuma muri irya group y'abantu nza kubwirwa n'umuntu umwe kurya wa mugani bazavuga ngo nta wangwa na bose nari montekereza mu byukuri kandi barakoze narabashimiye kuri ugo rubuga nari montekereza ko ari umwete n'ishaka n'ubutwari bukomeye kandi barabukoze kandi cyo cyatumye mvuga ngo baze kumva neza umuntu umwe aza kumbwira mu gikari kuri telefone ndambwira atari ko nyamara nubwo twari tubonye wenda gupfa twari dutekereje ko wenda kwicwa na sida cyo kintu kigutunguye kubera ukuntu wari wananutse kubera ukuntu nari nananutse kubera ukuntu nari meze natinze kwivuza bati twaraguhishega bati kubyo twaza tukuhata cyane twabona wanze kuja ku bitaro tukagukura ku rubuga barumbuyeho icyiciro nka zingahe batahari wenda tukabivuga iririya hirya mu gikari twagukuyeho baza babanza bakankuraho ariko nibisanzwe bagiye nko gukorera umuntu ikintu hari igihe baza kumukuraho bakaganira hejuru yiwe noneho ga nicyo cyatumye bafata umwanzuro wo gutanga amafaranga yihuta baja gupima kugira ngo bafate ibi bizami babisomaga turi kumwe nabo inza gutangazwa n'icyo kintu cyane burya hari ikintu nubabaza kandi nibajije najeje nyine ariko ndaranakizi umuntu ushobora kurwara sida wawa munyamakuru n'aba bandi turi kumwe aba yakoze iki sida ica mu nzira nyinshi ariko cyane cyane abantu bayibonera mu busambanyi voila nicyo ngicyo ibyo bindi bigize icamwe nyinshi wenda abantu benshi tibabizi ariko cyane cyane ngira ngo sida ica mu basambanyi birantangaza ko kamwe penza mugani wabangara ndaregreta ndatangara biheka kuko naje no kubabaza barambwira bati muje kuri sinabajije bose ariko nabajije bake barambwira bati ibyo byo twara bivuze turongera tubisubiramwo turasubira turabivuga turabitekereza tugira umwete wo kugira ngo tukugeze ku bitaro kuko habe n'umuganga yarambajije bati se bati se waheruka kwipimisha ryari sinibuka sida sinibuka nyuma rero baza kunibira ibanga nabo ariko uwo mushuti umuvandimwe umwe yari amaze kubimbwira mu gikari arambwira ati ntutegereze ko hari andi mafaranga uzobona nza no kubibaza kuri urwo rubuga barambwira bati batuzogende twariza dushaka gusa kumenya icyo warwaye bati none twarakimenye batuzogende mu mishinga izogufasha diyabete hari aho baza batangira imiti ku buntu bikene bavuga ibintu byinshi cyane kurya icyo mwari mugendereye ni iki tihansubiza abantu benshi nyine baraceceka ku rubuga ariko nyine mbajije bakeya baza kubivuga nta mpamvu yo kubivuga mu mazina n'abagabo babizerwa cyane bambwiza ukuri kose batwiye twari tuzi ko wapfuye ndatangara tagaza n'ikintu abantu borema b'abagabo kugira ngo twavuga ngo umugabo ubwanwa umugabo sapfunwa umugabo sapfunwa yo kwa mabeshe rundi ariko nyamara iyo babeshe uyu muntu ngira ngo ni ka promotion baba bamuhaye naratekereje mbaza imana ibi kuni gute twabona ko mbyibushe kera udukoti twambayeho dute wabyibushe pe paraporo nuko wari umeze nabyibushe cyane meze neza ubu nyine sorry ubwo rero ndashima imana yabikoze ndashima imana cyo ni igitangaza gikomeye cyane ya ubundi abantu rero baza bafasha abantu ntibakoze bafasha abantu batekereza ko hari ibindi biri inyuma yabyo wagambiriye gufasha umuntu uzi umufasha nimba uza kunemerera ndaza gushimira nk'abantu nk'abangahe
banyitayeho nyuma y'igihe cyo kurekwa nabo bashuti n'abavandimwe bamaze wenda gutekereza ko sinzi icyo bari bagendereye mu by'ukuri bamaze kumenya ko ndwaye kandi nibwo bwa mbere nari nguze kire ya mbere y'imiti kandi urumva bari bampaye amezi atandatu bamba hafi bagenda bamutakangurira umuti none hano watanze dolari 20 5 nene ndamwe kana gutekereje ariko hariho nabandi bifite zanje magara aho babimenye umweruka kubona igitaramo twakoze ejo bundi none sport cumwe nabaye kuvuga ngo gato arambira mu mbabazi ese ndiye bagiye ari barakubiye ngo barabwira ngo sinabona n'itaramo twagiranye ubu ariho n'abandi batabashije kubivuga bagicecekaga wagira ngo babwire rero ngo imana igira imbaraga si n'urwo arasiga agapanga nimba mvuze agapanga cyangwa nimba ari igihe nta kibazo byose ni se zoca muyinzi zoca muyinzi muyinzi cyagenze kuko usanga na kibimba mu buzima kuva kera no guha urugero uretse ko ndavuga mu bagabo bamwe barashaka hari abandi barapfuye hari abantu twigeze kubana igihe kimwe kera ibaraka tuza kunywa akanyanga kugira ngo vuhane noneho kunywa akanyanga kenshi cyane ngo turanguze numva abacu baravuze ngo tuvugara kababa ababembe haba indaya aya haba indaya zabumbuka tujye gusamba numva ndatangaye mu buzima utarakizwa utarakizwa numva ndatangaye ndavuga ngo umuntu ukora icyo kintu turicana buri bihe bari bari babiri baracyahari undi umwe yarapfuye naje wagatatu wari uhaje noneho biza kuba ngombwa ko babahamagara bibaye ngombwa dutangira kurwana dutangire kurwana umwe ariruka ndamwirukana ndamubwira nti bishoboka ko wasambana nti bibaho wataye ubwenge urirukanka noneho ngo tugere ahantu yinjira mu nzu wejire mu nzu urabona iki kirahuri uzi ubona umuntu uri hanze ari imbere mu nzu kubera ka kanyanga twari twamwoye ngira ngo ari imbere yanje kubera ko ngoresha imoso mfunga ingumi kugira ngo mukubite noneho ngo nkubite nkubita mu kirahure kirinjira kirameneka ngo kimeneke igihe ngaruye ukuboko nicyo gihe kirahure cy'idirisha cy'umuryango nako cyaninjiye mu kuboko hano hari inkovu nuko utagaragara na hambaye hafi nkaza ncumvira ko igiye kugera ngaha n'ubu iyo nkovu iracyahaba namaze iminsi myinshi mu bitaro bahaye bamvura icyo kintu cyantangaje rero nshima h'imana cyane kandi mbwira n'abantu abantu baza basambana nibo sida izofata ndamibwiriza buri gihe buri munsi waremwe n'imana kabivuga abantu basambana yari ibyo ndirimbo ivuga ngo nusambana sigize gufata nita gufata muri rubari bagutegereje abasambanyi bagende bakizwe nabo bagende bakizwe iyo badakizwe iyo sida baza baturundaho bakazorera ariko wari wabonaho umuntu w'umugabo bamushorera abandi batuye bagabo utazi ikigendere naho bagiye kuvuga bazongera ngo none wenda ningerayo ngo ndahakane ko batareba rezilita cyangwa abadokiteri batazi batazisoma turi kumwe nta n'ikindi kintu na kimwe nishinjaga nta kindi kintu na kimwe natekerezaga kandi sinaza ntekereza ko aricyo bagendera wenda bwana evangeliste kuri none hari yawe muzi te kugira ngo dusubire hariya tuvuge ikindi gitangaza tugana ku musozi umeze neza cyane ngiye mu kanya ko mfite akamashini hariya ko gupima diyabeti isukari kuba yazabuzwa ariko uracyafata imiti yego
niti ndacyayifata ndacyareba nyine ko ndese ndese namezi bampaye haragera bashaka ku regime ikubye ibiryo bimwe izo nari nsanzweho byinshi babikuraho nabyo bifata igihe cyane birantonda cyane nabyo muri uko kunanuka nabyo byabigizemo uruhare reka dusoreze ku gitangaza kimwe mu bitangaza byinshi Imana yabashije kugukoresha ugenda nawe kumva ni igitangaza kuko ni byinshi ariko kimwe kuri none ubwo ati nanje nabonye kumera kw'Imana kurusha indi minsi nico kiba mu mutima wanje ntazibagirwa habaho byinshi kandi nakivuze kenshi cyane aho dutaramye no no mu itangazamakuru nuko mpaye ingenda n'amaguru jiwaga mu kagari jiwaga mu kagari panda turwaza ugani wanjye wa Faransa yo maze imyaka itumba mu kagari ukugura ruko kutaza kuza ndengeza gutya gusa kutaza kugororoka ba mu kagari nararashwe none ubu nkaba ndi muzima aba docteur bose bamvuye bakambwira ngo muzori ndafata ntaratira ariko ngo basenge bagaragu b'Imana bakunda kubavuga mu mazina cyane bamwe umwe yarapfuye muri iyo groupe twabanaga abandi bose baracahaje ndabishimira Imana cyane kuko ubu tuvugana ngenda n'amaguru ku kagari takikabamo ni itangaza gikomeye cyarenze ubwenge bwawe mara imyaka ingana gutyo mba mu kagare hanyuma bwaca abaganga bansezereye Imana yo mu ijuru ikankiza aba mbaye ngenda n'amaguru ibintu bishimishije bitangaje cyane hari umwe mu bantu twicaranye hano yambwiye ngo nkubaze ati se kuki muza mukura ibiheko ntimubihamagare cyangwa mubivumire aho biri mureke kwirirwa mubifata ndasa n'ubabaza nanje ariko kandi nimara nongere mbasubize ese bo bazaho bitegera iki kuko kuvuga ngo bazanye igiheko mu wanje bakizanira mwe iyo mbikuyeho nta mpamvu yo kukireka ngomba kugikuraho bakakibona ko ngikuyeho kagitwika bahaye babireba bagahomba ku manywa y'ihangu izuba ari ngomba kugikuraho ni ubucafu bubanzaniye mu nzu nukirekera iki wabona umwandura aho warangiza ntukubura ubucafu mu nzu ariko ngira ngo impamvu yabibajije hari abantu ubona bagiye basa n'abaharibisha kandi ari abakozi b'Imana ugasanga umuntu araje akavuga ati ubwira ngo kino giheko turashanyura zino ntebe ugasanga saro intebe nsha zaguzwe amadorari 100 barazishanyura bivana hari igihe ubwira umuntu ko wumukuraho ukoze muri ubwo buryo waruvuze nyiri bwite atemera sinoreka kwiteka hari n'igihe wukivuma cyane ariko bivana ngira ngo cyane nabo uba wagiye gufasha iyo umubwiye ngo kiraho ukamubwira ngo reka dusenge batikuraho sinshaka ko wongera kugisiga hari n'abazamu batazabimva bikuyemo cyane benshi bamwe bazabi ariko ugerageje kubabwira bamwe bakabyumva abandi ntibabyumva kuko n'ubundi ese yo gita gute yo tiyonte byo gute kandi nanone ntiyo kwicara hasi yo gurindi ya yindi se tubozana ikiri ngo babishiremo ese akaba izo mbaraga ijana ku ijana zo kuvuma ibiheko ijana ku ijana zirahari ugapfira hahandi ibiti cyane ariko munabikuyeho nico kimwe no kubivuma ntatandukanye reka wenda twari turimo tuvuga ku buhamya bwawe bitangaza Imana agiye gukoresha hari abantu bazaguhamagara ngo ubasengere n'ubu ngubu ndabizi inyuma y'ikiganiro hari abaza kunsaba nimero bitewe n'abo wasengeye barakira bisaba iki kugira ngo umuntu ufite ikibazo umufashe nta kintu na kimwe bisaba kuko amasengesho ntazagurwa nta masengesho azagurwa kabisa kimwe icyo novugaho kandi kiza kiba kugira ngo tuvuge n'abadukurikiranye wenda bazotumva bagitahure neza hari igihe umuntu ashobora kuguhamagara
akakubwira ngo nsengera mfite icyifuzo ukamusengera icyifuzo kiwaho ako kanya cyangwa nyuma y'akanya gatoya kitagira gute kigakemuka kigasubizwa Imana ikamusubiza ikibazo kidashize hakaba ibindi umuntu yo guhamagara ngo ufasha gusenga wasenga Imana ikaguheza gahunda yo gusenga swat iminsi ibiri cyangwa itatu njye ndabivuga uko nza mbikora kandi by'ukuri nabadukurikirana babyumve neza cyane Imana ikavuga ngo ufate iminsi ibiri cyangwa itatu cyangwa ine ku rugero Imana izikubwira gute nibwo uzuvugana n'Imana nibwo kugira tuvugana ariko utayibona Imana masoko habe na Mose yamweretse hano mu rugo uzuyumva mu buryo bw'umwuka utarimo gusenga hari Imana ikuvugisha cyangwa gusa ikuvugisha giye mu masengesho bivana n'abanyempano nuko ziba zitandukanye kaje ku giti cyanje nakubwiza ukuri ko iyo ninjiye nko mu nzu uzu uyu muntu w'umuturanyi icyo cyo ni gato Imana yabimvariye kabisa simbyira iyo ninjiye mu nzu y'umuntu nzamenye ko harimo igihe cyangwa kitari iyo kirimo ubwo nkicinjira habe na mwiri zana mamzu kiza kunukira kiza kiza kigaragara gute nimpana imana iba yaraguhaye bani imana iba yaraguhaye ntiyo ja kure naho utegerezwa gukora muri murimo w'Imana nabize kubushize hari iwacu nuwo muzeyi uramuzi namukubwira uwo mumenya twahuriye ahantu kuri rompwe hari amanyajarote ngo duhure baturutse hakurya ya rompwe nanje komeza bari nambuka njiriya bavuye nabo habazi n'uvuye ngo duhure tutarahura Imana yamubwira ngo namanumva nk'uko urambwiye ngo mu Isaka mehuri ya mudamu harimo igiheko kandi icyo giheko nicyo cyafashe urubyaro rwiwe mu muhanda wa ugenda mu muhanda mpahenge narari ngiye gusura abantu ijya hirya muri bya za green span za karanda gato urabona hano mu nyanjaro dukuri rombo tena na namubwira koko nari mu bohotseho ufite amapepo haya ku rwanda kugira ngo mvuka za yamaze n'igihe amaze kini imyaka myinshi nta mwana ariko ubu nyine afite umwana nyuma yo kufasha icyo gihe ubu nyine afite umwana imana ashimira cyane wigeze kumbwira ko ngira ngo no kwa chance na bene wabasengeye imbere ko wabyara kwa chance na bene narabibabwiye mbere yuko nabivuga kuri kamera narabwiye ati ibintu imana yakoze birakomeye habe n'uwo mugabo sitinyishe ni ibintu imana yakoze bikomeye kuko twamusengeraga buri gihe ngo imana izo muhe umwana umuvandimwe inshuti rugenza umudamu we twahuye nyano ni n'abaturanyi turabana muri raundi taragaruka kuri icyo cya bene na chance ndakivuga nacyo kuko nakivugiye mu materaniro nakivugiye muri four square turi mu gitaramo mu gatatu abantu bari hafi n'abari kure hafi kuntera mbabu dusohotse mu iteraniro ubabwira ko agiye kubyara ku manywa ndabivuga mpamagara chance ndaza kugaruka kuri icyo cy'uwo muvandimwe ndamuhamagara araza aratambuka imbere mpamagara umugabo we yari asohotse baravuga ngo hari aho yaragiye hanyuma mvuga amakuru yose Imana iratubwira ngo imbere sinari nzi wabo Imana iratubwira ngo imbere y'izu yabo ikimenyetso cy'ukuri hariho igiti cy'umwumbati bateye kibaha imbere y'inzu yabo taha muri uru rupango bati kirahari igiheko rero cyatumye mutabyara kiri mu musego muzamwisegura twajanye na pasiteri Munyamahoro twari kumwe muri icyo gitaramo ngira ngo aranababyaye n'imbara ababereye se wabo barakeye mu gitondo turagenda turahagera dusanga mu chance n'abandi bavandimwe bazana mu musego bawushira ku meza dufungura imashini aho indi ziba hejuru ku musego dukura mu cyo gihe tugakwiki abantu abantu rero ngo babibone batangira gushima Imana iyo bamwe batangira babonye bene icyo kintu niho rero bazabavuga ngo Imana mushimwe ngo yarakoze ngo natwe mudusengere nigeze mbona nsengera umudamu umwe turi bibiterane Bujumbura mu kambi y'igasoko
mana irambwira ngo uriya mudamu n'icyayiri yari kwa gato agitambara yari yambaye yifuritse muhamagare umuzane umugeze hano musenge uzova hano ari uko yagiye muri Amerika ndamuhamagara uwo mudamu araza ngo ashike ndamubwira ngo mana irambwira ngo nidusengere ID arambwira ngo tayafite hanyuma ndamubwira ati reba umuntu wizeye muri aba muri iteraniro agutizi yiwe tuyikoreshe kiyawe cyanje kunsetsa yavuye nkaha aje nkuguheka mu muryango atarabona uwatira yizeye muri ma yizeye mu yandi magambo inyuma rero aza kuyibona arayizana turasenga mpitanyishana aho pasiteri bari bicaye hari ku mugoroba mu gitaramo ku manywa ndaje ndabwira ngo nyina winka nitwa nyina winka uwo mudamu mudamu wabiteze inka umugabo wo basi nyine bari muri Amerika nabira abantu cyane Imana iravuze ngo ugiye muri Amerika kandi nari sigaje icumweru kimwe kandi uzogenda kiri hano mu Burundi bama basakuza barongorerana nanje sinamenyaga uko zagenze naho nyina winka uwo mudamu aratwita imbere agera yifubise gukira kugira abadamu bacu baza bifubika simpaye nyibona je gusa ko ndavuga icyo Imana yavuze baza guceceka kubera ko twari mu iteraniro ngo dusohoke ngo bakaza bamubwira ngo gose hajya ngo Imana yavuze ngo kuraje hanze ubanze ukora ibyo kubyara kubera ari ari bubyara cyaje kutangaza naje ngo tugere mu icumbi ariko umuvandimwe kiruhura nawe ubunyine ari muri Amerika arambwira bati weretswe neza abantu bose kuri bo baha bavuga muri uyu mwanya bati wakoze igitangaza kitabaho mu buzima byagenze gute baturiya mudamu ubunyine uko twicaye hano mu wanje bavuga ngo arabyaye kandi abyaye ntibo ntiyoja muri Amerika sano wikanze muvuze ukuri ibi kaza mubwira ngo iyo ushaka kumbwira ahubwo tutarajya twariye tafazari nako iyo kumbwira twafungura uko singi bashije kuri numva sinzi ukuntu mbaye kuko nari nsubiye nko mu mubiri ngo mbitekereze naje numva ni ibintu bidashoboka hanyuma rero nguhabe mu masaha 8 z'ijoro hafi saa 9 numva umuntu araje mbona mpagaze imbere nari natize no gusinzira naraye nkamenya uburaca kaza nibaza iki kintu Imana yambeshe kwita zimbeshe Hallelujah Amen kundafashwe nanje nafashwe kera nanje nafashwe nibyo kuri kose bize ko ibintu bize jewe nkunda ibintu nkizo cyane eh kweri numvise ko ibintu bize cyane bifashije hanyuma umuntu arambwira ngo se ngo hari ubwo nari nigera nkubwira ikinyoma no mu busanzwe ntabwo Imana irakudese ware ngo singira amaranga mutima yo kwerekwa Imana yimbwiye ngo vuga iki kintu kabona ari cyo gusabira urusha ko mu itorero sinokora ikintu ndabwiye bashumba turi mu itorero iyo turi nko mu cumbi ho enza nano ngikora iyo ndi iwanje ntarundi ruhusa ni jerevera wo muwanje ariko turi mu itorero ntabwo umushitsi naba ndi mu itorero ry'iwacu no kubanza gusabura urusha bakarumpa cyangwa barunima okay bikabagarwaho hanyuma rero umuntu arambwira ngo nari nigera nkubesha ejo uzobitangaza pana mu gitondo ubwo buce gari ku cumweru tukabivuge mu gitondo uzobivuge ku gitaramo ku mugoroba inkambi yose yahuye naza nuva pa evi ene ku naza nuva ngiye nkuko nari narambiwe no ku gitaramo kibe noneho gitaramo ngo kibe namaze gusoma tarindi jambo nakurikijeho itankurikizaho rya jambo ndababwira ati se harya ko murongorerana ngo nyina winka nabanza byari ngo neretswe bitari byo yes reka dusubire twari tugeze hariya utubwira ukuntu noneho niyinga wagiye mu materaniro uja kubitangaza neza ya tuza kubivuga ku mugoroba ku mugoroba ndabivuga nari mbabwiye ko nasomye igitabo ndangize sina bitangomerezaho birya abantu barimo bibwira ko bitashoboka kuko na bibiliya iravuga ngo ibidashobokera abana b'abantu mbere y'Imana birashoboka hanyuma rero ndabivuga ngo ndangize kubivuga ku cumweru kiba kirarangiye turatarama tugira ibihe byiza ku wa mbere mu gitondo ndamanuka nje Bujumbura ngo habe kuwa kabiri mu gitondo bahamagara nyina w'inka n'abana ase muri OEM ko twafashe ya kadi iwe turavuga ngo turayidepoje muri OEM muri indege aragiye tumusubira kuvuga rero ngo nyina w'inka aratwite Imana yavuze ngo ntazobuzarira
nzova hano mu Burundi ari uko yagiye muri Amerika kandi nari mfasigaje icumweru kimwe kandi nti yarageze kure n'ibyo yarari hafi kugenda se muri processes nibyo ntabajije ariko ngira ngo yarari uriho ariko nyine byaragamye bazagira nk'imyaka ingahe ugero hari umusore umwe wambwiye ejo bundi babuze imyaka itandatu muri ambasade ndamuregeye tuzomusengera imana ivuge igice kivuge mupaka nisubire Nairobi sinari nzi kuzusengera amadosiye mba naraje naje kwansengera imana yabineretse kenshi zaminerekana fayilo namba imibare kayisoma narangiza kuyisoma reka ngufatire microphone aho mfite imyaka itandatu uyu ni wa karindwi itandukanye n'urugo rwanje madamu n'abana bari muri Amerika Kentucky nje ndi hano umwaka ushize mu kwezi kwa cumi nibwo mu kwezi kwa munani nibwo natewe inshinge za nyuma umwaka ushize kandi inshinge zazimara amezi atandatu bagasubira bakagusubizamo ntabwo baransubizamo icya kabiri aho kugira ngo bansubizemo cyangwa se bampamagare bampe flight ahubwo barampamagaye barambwira ngo DNA yanje ngo barayijanye ngo igere Nairobi ngo irabura barongera kandi bansubiza muri DNA abona abazima urumva bansubiza mu badema none ngiye idea yanje ndashaka kugenda ngo sange urugo rwanje ngaho evangelista abonye akazi urakoze cyane buze mbo ibyo mpaye mvuga n'ibyo Imana yambwiye kuba rero muzehe yazanye yagiye ngo tumusengere asange umuryango we mu by'ukuri ni byiza ni ngombwa agomba kusanga turagusengera ntihagire icyo Imana ivuga turakubwira ko nta marangamutima haba mu by'Imana ubwo wumvishije twasengeye abo ngabo ngo nawe uramugenda ushobora kugenda cyane kuko natwe turabyifuza njye sinari nabizi ko umuryango wawe uba hanze mbimenye ubu nyine ubwo turaza kubisengera mu kanya gato kandi nihagira ikiba mbere y'uko tusoza ikiganiro njyewe nikomeze amarangamutima iyo ikiganiro n'ukwambi tugihagarika tugakora iyo gahunda izo biboneka nihagira iboneka cyangwa biravana n'impamvu z'Imana turi hano ku bwayo yego hanyuma rero bahamagaranye nawe ku wa kabiri ariko baramubwira ngo asige umugabo umugabo arasigara bati n'ibijya bisanzwe waga ni mu nkambi ruguru ibasorwe bati n'ibijya bisanzwe ntaho nyina wikagiye ngo habe ku wa gatanu bahamagara umugabo baramubwira ngo uze uvuye inyuma nta kindi kintu usigaje batangira kugira bati tangira kongorerana ati kandi nyina w'inka yogendana biteze Imana ntizarangiye sagiye ukiri Burundi nari mpanze mu ngagara ari mu ngagara ku mugabo w'umupastori nyina abaye pastori bita Janosi niho nari mpanze ngo buce bataragenda kuko bahise bagiye mu kindi cyumweru kindi cyumweru nari kugendaho ari ku wa kabiri wa munsi nyina w'inka yamanukiyeho n'uwo munsi buriye indege naje nagiye kubaherekeza airport hariya kiriya kibuga cy'indege cy'i Bujumbura umwana baramurasaga umwana we umwana wiwe abarozi bamukorera ibitangaza bakambwira ngo twasabwe uruhusa hano muri OEM ngwino usengere umwana akaravirirana umubiri wose n'abaganga baburirwa uburyo baravuga ati sibi ni ibiki bibaye ndababwira ngo sinkanda habe nubwo mwoza kumvora mukazana n'indege cyangwa imodoka sinzi je w'Imana yarambwiye ngo kuragendere ubwo umugabo yamanutse tuzohurira ku kibuga musezere yamanukanye hamanutse n'abandi benshi turifotoza nyajya ku kibuga tubona ko nyina w'inka n'umuryango we n'umugabo we biteze Imana binjira mu kibuga baragenda naho ga abari bashinzwe kubakira nzira z'Imana uko izikora baza bareba iyo nda ukuntu atwite bapima bakabona ari hafi kuzara uyu mudamu aragenda gu ababishinzwe iriya bazobakira abazungu bakamuvuga ngo tidukeneye ko bahamagara yemwe tirirenge nyina w'inka ataratugeraho tidukeneye ko azobyarira muri Afurika barabasukuma rero siga nyina w'inka yagiye na biteze Imana nyina w'inka na biteze Imana turabaramukije
yego imana ibaheza umugisha turabasuhuje cyane icyantangaje nuko abaho yaravuye bama biorganize bose barahura ati dutumize muhashagaruke ariko kuko abantu bo basiga akunda ibitangaza no kuruta ibindi byose ni jambo ry'Imana sinzi hari wenda n'ikibibazo abantu bagize byinshi ibibazo byabaye byinshi abantu barihebe nakora n'ikintu kimwe ariko na Yesu ugaba bamukurikira kubera ibitangaza yego uzi ko Yesu hamwe yagaburiye abantu abantu bagazamukurikira kubera ibiryo nawe bitangaza ni byo ni igitangaza Imana yakoze muvandimwe ngarutse kuri iki kindi cyo muvandimwe duhuye umunyakenya yamye afata igikapo ciwe yari saka mibene yibaza badoda yihuzu baza bagenda bashiramo ufite bacuruza yamavuga bati ngiyi muhasha izo bintu birimo Imana ikindi navuga ngo saka zarire hari umunyakenya uya uri ya mudamu kwa manyanja zo bihari kuri Roma bati ngiyi ushaka kureba ukuntu tuhaca haratunanira giro mu nyakenya bati kwani minini kumendekaje hano hari bintu amapepo yasa ati none tugire gute twari kumwe na uzo mubaza bati hano bati none bafashe iki tarwe mufita yamayiruka aja kurugura turatundurura hantu dukura mu iyo pepo ati umwana w'umukobwa mwiza utaba mbese bari baramuteze aza kijana muri sakana kimugenda huko bukeye nuko bwira kimugenda huko bukeye nuko kimugenda huko bukeye nuko bwije ako naje none ari kiri mukungenda hari ibintu ndi mukubona bitari ku murongo n'impamo hanyuma turaza gutara twari umbwiye nari mu byibuka tacu tuza dukora kugira ngo dufashe abantu gusenga wa musengera bigakunda kuko muzehe azanye ya ngo tuyisengere akagira iki Imana ivuze cyangwa itegira iki ivuze cyangwa Imana ikavuga ngo kubw'icyifuzo cy'uyu muzehe nimufata iminsi ibiri mama mugenda mwiherere muje ahantu kure iyo rero cagihe ni iki kintu ushaka kuvuga abantu bacumveho ibintu abantu bagize bagira confusion bakavuga ngo abantu basigaye basengera amafaranga basigaye baka abantu amafaranga ngo basengere ibiki na biki no sibyo none ukampa icyifuzo ku rugero Imana ikavuga ngo tugende tuje ku musozi usenge iminsi ibiri itatu ukabona umutosengera aho mu rugo rwawe mu rugo n'ubundi ntibakunze kwasengera kubera jamu yo mu rugo ibihari ntenshi cyane noneho bikaba ngombwa ko mukoresha transport ukabwira umuntu tugiye kuvana no ku musozi ni igihumbi utagifite wogenda tiwogenda utagifite ntiwogenda cyo tubwizanya ukuri abantu bamwe bari mu gutekereza wenda ngo abantu bari mu gukenera amafaranga n'ibiki n'ibindi yego ayatanze ntabwo yanga amafaranga ataza yanga arakenewe arakenewe cyane ariko rero muri icyo gihe yabura akavuga ngo naka ngo yanatse ifaranga utanze icyifuzo Imana iravuga ngo tugusengere iminsi ibiri igihumbi kimwe kirangana n'icyifuzo se wari ufite cyo kugira ngo umwana akire kirangana no kugira ngo ubone flight uri ndege uje hanze abantu baza bibesha cyane ntacu tugomba imyenda ntacu dusaba abantu kugira ngo tubasengere talent uba wasabye ni transport kugira ngo ugende iyo uramuka akagura imbabazi wenyine akavuga ngo ngaho akagukira mu mutoka imugani w'abasaza ariko bidasobanuye ko hari amafaranga nosaba amafaranga yo gusenga ngasaba ibihumbi bibiri z'amanyakenya cyangwa icumi hari n'ibihumbi ijana bihwanye n'aya masengesho bihwanye n'ubuzima bw'umuntu ni umwanya wawe nabo watanze reka wenda dusengere tuguhe umwanya usengere idea muze kubera ko icyifuzo ciwe kirumvikana afite umuryango hanze arifuza kuwusanga tumusenge reka banze usengere iki ngiki abantu bagaragaje gusenga barabimbwira ejo bundi hari umuzungu muri uku kwezi gushize waje ambwira kuko ibintu zanje
umuzungu usenga yaraje ku rusengero rwa Patrick Sabigaba tujayo tujayo aravuga arasenga mu bantu magana ngahe bari baraho mu rusengero abanje hagurutse arambwira ngo imana irurukijwe no kurakundabara no kujya kurwanirira aravuga ngo ibyawe abagizi ba nabi babyinjiyemo kandi uzi ko abazungu batagira cyane cyane ibintu by'amarangamutima atari ko manuwe no kujya yabikoze ukwezi gushize yabivuze ukwezi gushize aranasengera rero ndizera kuko imana ikora ibitangaza kandi nizera kuko ibyari byaragamye imana ishobora ifite imbaraga zo kubihambura kugira ngo ibyiza imana yavuze ku muntu bisohore umwanya evangeliste hanyuma dusenge tugisenze byarangiye tugisenze watabawe n'imana ari ijambo numvise rije ngira ngo dusome kandi musanzwe munarizi la ariko ako ni gutira zeno ushaka ushima imana amina kweri reba amarangamutima biba mu ariko evangeli ntabwo usaba duhura ngo utabare abandi njyewe ngumina ariko gushize imana yaragutabaye uribuka cyagihe wari ufite urugendo cyagihe twabonye ayidi ibintu bikomeye turacyaza no kubisubiramo Pawulo yandikiye ab'Efeso ibice bitatu umurongo wa 20 aravuga ngo nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose kuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo icyubahiro kibe icyayo icyubahiro kibe icyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira amen reka nsubiremo ndasa n'uwasomye nabi tukibona neza amaso yagize y'abasaza nuko ibasha gukora ibiruta cyane ibyo dusaba ndetse n'ibyo twibwira byose kuko imbaraga zayo ziri zidukoreramo icyubahiro kibe icyayo mu itorero no muri Kristo Yesu kugeza iteka ryose ry'ibihe bidashira amen yego ndabivuga gutya n'imbabazo hakeba ni amahoro tubona umugisha wawe wo kujya hanze n'ubishegabije kenshi nta kibazo umugisha wawe wo kujya hanze no guhezagirwa mu mugani w'abarundi n'umugisha wo mu buryo bufatika bw'amafaranga n'ibindi byose biri mu buryo bwo kuzoza ushima imana utanze icyacumi ukiranutse bumvikanye cyane utanze icyacumi ukiranutse niko imana imbwiriye aha niyo mpamvu narivuza ku kajambo ikimenyetso ni uko ufite amafaranga aho muri urwo rukweto rwawe mu rukweto ufite n'ifaranga hari meza adreso ni ukweli wa mungu ufite ifaranga muri icyo kirato cy'ukuguru kw'iburyo niwemera turazikuraho cyangwa tuzivume mugani wawe harimo ifaranga harimo ifaranga 100,000 za hano nimba muza mubyita ngo umutwaro uri muri uru rukweto rwawe gatoya umuze gatoya maneza shyira kamera kuri evangelisi hari amafaranga ari mu kirato cy'uyu musaza uyu mubyeyi ibihumbi icumi by'amashiringi y'amagana teke abo bombi
Yes, ongera wigireyo. Ngo nyamwe ibihumbi cinda. Ahamwe. Icyo gituma rero ga nababwiye mukanya ngo tuzatubikuraho. Tuzatubikuraho kubera impamvu. Okay, njyewe reka nje ha. Kubera impamvu. Muze, maneza wari umuze. Namubonye ejo. Arantu twari twagiye kwibuka. Nyina wa Zafu yari amaze umwaka apfuye twari twagiye gushyiraho indabyo ku ya bwa mbere mu naho niho namuboneye ya turaramukanya bamubwiye kuko ari ejo userukira Good Samaritan hano muri Uganda turaramukanye ejo turi ni fotorani ariko ntiwari uzi uwo ari we reka da n'amakuru yo ntago nari nazi hanyuma kare wari kuvuga ngo bihe kuba zabivumiraho biri babivume cyangwa bakuremo ayo mafaranga ah amafaranga nta yari muha dore iki kirato si cawe ni cyanje rwose nta makuru y'amafaranga itiki irabonetse iyo ni tike turayikoresha hano nashyira mu nkweto okay reka tumuhezi kirato humura kirakira hano haritse katereka intebe neza haroroshe okay ishyira hano kumenye oya tihanyerera haranyerera okay iki kirato naje singikoragaho gicateye ubwoba kera gifate wawa wowe wabihangurije numvishije ijwi rimbwira ko muntu niko kuri ko umugisha wiwe wo kuja hanze no guhezagirwa mu buryo busanzwe bw'amafaranga ari uko gukiranuka mucacu cyo ni kimwe kugira rero ngo bigende neza nuko dukura aya mapepo y'inoti bamuteze inoti iri mu kirato iri hano muri iki kirato umutwaro w'amagande niko niko umwuka yambwiye burya amaze kuvuga ngo umuzungu yaramusengeye twari duhari namwe numvira ijambo riza imana ibasha gukora ibiruta cyane ariko iyo bahari nk'igisirimbo ngo tube kabiri kandi ariko amana ibintu zimukubonera hano none kugira ngo izo faranga zivemo imana ifata kamera none ushaka ukura abandi muri frame uhaguruke ugira ni tondi wawo mwegere okay kirakomeye cyane ndakuraho kano kantu nashaka gishanyure ariko imigisha iboneke azagomba kugenda ntazahagarara aragwishura nagera muri amerika azana kwishura urwara ahantu hafashe uracyari kuyabonamo ni ukuyahigaga n'inkware azamubwira ko imana unanije ibyatuye kubera kuma gushaka amateke n'udushinge utarangara kaje nakozeho kaje zingazingiye muri ariko mana vala shyira kuri kamera neza gahoro gahoro ibihumbi icumi ibisubizo okay shyira muze muri fureme bombi hano arazinguye kibanza arazinguye ibi si zo ukwiye ni wamu muze twari twabuze ifaranga twishyura motari ufite itiki ingana kurya okay shyira muze kuri kamera sasa rero hari ibintu abantu bakora cyangwa bavuga nabibajije evangeliste karengera ngo ari kubyumva mubatse abantu basigaye bavuga ngo ukora amaji ibi bintu umbwiye ko utari umunsi ibibazo byawe n'imigisha yawe dore aho byari bizingiye mu mafaranga ni ukuri ibi bintu bibonye gute muze ntabwo namenye uko nabivuga
ntabwo namenye uko nabivuga kuko birandenze kuko abikoze ku manywa abikoze twese tureba kuri kamera ntakoze mu mufuka we kugira ngo yazane ashiremo twese twabirebaga urabibona aho yarari kandi ni ukuvuga ngo iyo wahinduraga nk'inkweto bijamo yandi umugisha wawe kuko aho wari uteganyijwe gukandagiraho guhabwa umugisha wawe ngo uwusingire uwicaremo babitransfera kugira ngo bigende bihurizamo uwo mugisha wawe n'amahirwe yawe naho byose byari bizingiye ngaha niki wavuga kugira ngo dusubire hariya dusoze ikiganiro cyacu nabuze icyo navuga ntacyo mfite navuga ari wewe munyamakuru ubonye ibi kandi bikorewe ku manywa saa kumi zirabura iminota itanu abikoze ku manywa twirebera twese urumva navuga iki narenzaho iki ubaye ugiye hanze naho biriya yaravuze bwa mbere zo gukiranuka mu cyacumi ni ukuri ngitanga iyo nibutse ariko nkabwira abandi ngo bagitange nkabwira abandi ngo mutange ntabwo njye nzagitanga rimwe na rimwe cyangwa se ngakora ibintu byo mu rusengero birenze n'icyacumi ariko nkabyiterera ukabishyira hamwe zose zose imana yakubonye imana iragusuye nibwo bwa mbere mbonye ibi bintu ko ndakubwira ngo ibi bintu nibwo bwa mbere mbibonye kandi uri revera bikoma nibwo bwa mbere mbibonye hari ibindi bitangaza nabonye hari ibindi bitangaza imana ikora ariko ibi niyo nk'ibibona urumva niyo nk'ibibona gusa ndatangaye niryo jambo navuga naba abarimo batwumva inkweto nije wayiguze njyenyine ubwanje kandi iracyari nkashaca ntimubibona murayibona amafaranga nayagenderagaho umutwaro ibihumbi icumi by'amahanga none izi faranga tuzigire gute urasubira zitware reka kuzishanyura ubona uzishwanyura izi nzazijana ahubwo nzerekane mu rusengero uratwara igiheko ikindi si ifaranga kandi ikindi giheko none ikindi giheko ni ukuvuga ngo ibyo bari bahamuriyeho byatsinzwe n'itongero bari batongereye izi faranga tugiye kuzigura amata hano cyangwa juyisi turi kuri hoteli hano turayigura ikintu tukimwe mu izina rya yesu ubwo ntibizadukora biradukora aho turi kumwe n'amaneza gute zifotore zose zibaho ega satani yaratsinzwe niyo bijya kuba ibiryo twari kubirya hano hari undi mugabo twazikuye mu Burundi ifaranga nawe ifaranga mu mugongo zikora akazi mu giterane pasiteri rukumbuzi ni umuhamya tugiye gusoza ikiganiro ngasubira cyane hariya wa tugiye gusoza ikiganiro buriya nasanze kuza usoza ibindi niko uzi ko usoza ibindi ariko iki kigasozwa gute ikiganiro banga ureba urukweto apareka ni ukuri iki gitangaza turi Kampala ahantu hitwa kuri Standard Hotel niho nari ncumbitse ubwo rero niho imana ikora kino gitangaza reka twitege ikibwana evangeliste ku cyifuzo cy'uyu mugabo mwari muziranye kandi yakubwiye ikibazo cye nyuma y'uko ukuyemo kino gihe ko twitege iki twitege gusubizwa n'imana gusubizwa kiva ku mana kuko imana igize icyo ivuze kandi nawe yabyisubiriyemo imana ishimwe cyane kuko muzi ukuri bitabwiye nari niteze n'ibyo imana ikoze naje mbireba kuko iyo imana ikoze igitangaza kimwe ikakinkoresha ikagikora inciyemo nzanumva ko ari gishya mu buzima bwanjye tumenyera kuzogeza nshaje kandi noneho igihamya uko atubwira niko tubigenza igihamya ni ikintu kintangaje naje noneho ni ukuntu wamubwiye ibintu by'icyacumi
nawe wenyine ahisamya ko atagikiranukagamo. Yeah. Mm. Okay. Ndambira abandi. Mm. Okay, twabyumvise. None no, ikiganiro tugisoze gutya. Imana twese nkuko twavuze tubivuga ni nkaho izidukoresha ibyo ishaka. Yeah. Mu byukuri ibi natwe ni igitangaza cy'Imana tuba tuboneyeho. Turashaka kuba uyu mugabo nza mushaka kenshi nkamubura. Ariko buri gihe duhuye miracles zira happening. Kandi nti tuzaduhura reforo yabayo byakunze. Twavuganye nawe nijoro nawe ejo twadufitanye gahunda irapfa biba ngombwa ko duhura none haviremo igisubizo cya muzehe. Birashoboka ko uyu mwanya nibi bihari Imana biteguye kandi nishe gahunda zinshi mwagiye mubibona hano. Rero reka dusoze ikiganiro bwana evangeliste tuguha umwanya usengere n'abandi bafite ibyifuzo bitandukanye. Hanyuma nunyemera ndashiraho nimero yawe cyangwa nutemera n'ubundi abazayishaka nzayiba. Nagira umbwira abantu kintu kimwe gusa cingenzi kuko turi mu bihe bigoye kintu toreka kuvuga nimo kugenda duca mu bintu byinshi cyane bikomeye cyane ibikoje bundi imisi yashize hari iwacu Nairobi nabavandimwe hari ishuti n'abanyagihugu basenyewe amazu naje hari uko byagenze nubwo nje pole cyari taragira yari bitaracamo nk'abari abandi ariko byangizeho ingaruka mu yandi magambo byagizeho abantu benshi ingaruka bari bafite ibibanza abandi bari bafite batangiye kubaka abandi bari barubatse cyane abantu bakibaza batese kuni gute hari intambara hirya no hino cyane cyane hari iwacu hariho ubugizi bwa nabi bw'indengakamere mwarabibonye ku ma social media ibintu bibabaje cyane cyo nubwira abantu musoza ni ukugira ngo dusenyere ku mugozi umwe dukundane abe urukundo rukomeye mu bantu nibakundana nta tutazashoboka iyo bantu bagenda banyuramo hari umuririmbyi kwaya y'ambasadors hariya mu Rwanda niyo yaririmbye iravuga ngo ibyo unyura mu nshuti biruhije cyane nibyo igihe gitoya bigatumye ngo ureke Imana tuzatuguma twizera Imana Imana izadukorera ibikomeye ikore cyane ku biri bene wacu babuze abavandimwe n'ibyo bindi tuvuye kuvuga byose n'abarwaye n'abarwaje Imana yo mu ijuru ifite umugambi mwiza kuri twe izashumbusha abantu birenze ibyo babuze Imana yo mu ijuru ibaheze umugisha kandi Imana yo mu ijuru ibagirire neza reka dusoze rero dusenga data izina ryawe rihabwa icyubahiro kubwo uyu munsi mwiza uduhaye ukuba imbere yawe kubwo kubona umwanya mwiza wo kubana n'iki kinyamakuru kugira ngo tubwire icyo tuvugira kuri izi kamera tubwire abo tutari kumwe abari kure n'abari hafi abo tutari kumwe uyu munsi rwaye hariho abarwaje hariho abafite ibibazo byinshi bitandukanye bibagoye bibaremerereye harabari mu ntambara z'urudaca barimo kunyagirirwa ku misozi ariko hari hejuru y'ibyo hariho Imana ifite imbaraga hariho Imana ifite ubutwari hariho Imana y'ubushobozi hariho Imana yadutsindiye imigambi mibi y'umubisha Satani Satani uduhiga ku manywa na nijoro uko bukeye n'uko bwije ntarahwema ntararyama ntarasinzira na rimwe agenda duhiga uko bwije n'uko bukeye atera abana bacu atera abadamu bacu atera abashiki bacu ababyeyi bacu inshuti n'abavandimwe abatera bwihebe ariko hari Imana ifite imbaraga hari Imana izikiza bari muri iki gihugu bazakurikirana kino kiganiro bafite ibibazo bitandukanye bahinduke kuba bazima mu izina rya Yesu abari hanze y'iki gihugu mu bihugu bitandukanye byo ku isi yose bazakurikirana kino kiganiro
abafite ibibazo bigoye bibaremerere bashobewe bavuye mu bitaro bakaba bari mu mago yabo imbaraga z'Imana zikomeye zikora ibikomeye abakeneye gusanga imiryango yabo nibagende mu izina rya Yesu abakeneye kujana n'imiryango yabo bahura n'inzitizi zimwe n'izindi zitandukanye zitari zimwe zibaremerereye babuze igisubizo kuri igisubizo cyo bakwizeye Imana turagushimiye kuko uri Imana turagushimiye kuko uri agakiza kacu turagushimiye kuko uri ibyiringiro byacu turagushimiye kuri ubuhungiro bwacu kubwiza n'icyubahiro abari we kigarukira kandi twizeye kubasha gusubiza buri wese uzakurikirana kino kiganiro agahererwa mu agakiza no gutabarwa kuko uri Imana izivuga bikaba yategeka bigakomera turagushimiye kuko uzumvisha kandi ubikoze mu zina rya Yesu dusenze amen mwakoze mwebwe badukurikiye Bwana Evangeliste wakoze kuduha umwanya Imana iguhe umugisha Imana igukomeze mu muhamagaro wayo yaguhamagaye no mu mpano yaguhaye ikomeze ubere benshi umugisha muzukuri watubwiye ko warwaye nzi ko ufite abantu benshi wafashije hari abatari baza makuru kuko naje sinari nayamenye ndabibutsa ko nubundi ukirimo wivuza abagushigikira nzashiraho nimero yawe hano bazagusupportinge kugira ngo ukire kuko uri umugisha kuri benshi Makoze rero ndabasaba gukora subscribe ku Incungu TV kinyamakuru ciza kirimo kizamuka hano muti wagiwe nanone BMC ihori bageza ibiganiro nk'ibi mari kumwe naje Bonfils Gapanga muhumure turi kumwe naho butaha